Uwiteka azakurinda amajya n'amaza. Uwiteka niwe uzarinda ubugingo bwawe. Haleluya, haleluya. Kandi reka mbabwire ikintu cyatuzanye hano ni ubugingo, ntabwo ari amafaranga. Ni amafaranga yakuzanye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. None se ugira Imana kugira ngo Imana iguhe amafaranga? Ugira Imana kugira ngo Imana iguhe icyubahiro? Cyangwa ugira Imana kugira ngo Imana iguhe amahoro yo mu mutima? Kuko iyo umuntu afite amahoro afite amafaranga. Haleluya, haleluya. Abari kumwe nanjye haleluya. Abamenye ijambo ry'Imana haleluya. Abakunda gusenga haleluya. Ubugingo ni cya kintu gikomeye kurenza n'ibindi byose, kuko ubugingo nibwo buzajya mu ijuru. Haleluya, haleluya. Bibiliya ivuga mbere na mbere hariho jambo, ngo jambo yaharanye n'Imana. Mu bintu byaremwe byose nta kitararemwe na jambo. Jambo yambaye kwihindura umuntu aza muri iyi si kugira ngo njyewe nawe tuzabone ubugingo buhoraho. Haleluya, haleluya. Icyamuzanye rero ni ukugukiza icyapa. Icyamuzanye ni ukukweza. Icyamuzanye no kugira ngo aguhe amahoro. Ni cya kintu cyamuzanye, kuko nta mahoro ufite nubwo waje gusenga ufite uburwayi, nta mahoro ufite, nta biryo ufite, kandi uwo waje imbere ibyo arabitanga. Ariko urabanza ukura icyaha n'ubwo urarakara, wivugura, urasangana, mbeshya, wikirisha, uratukana, urirwanirira, ibyo byose urabikora. Bibiliya mpamvu urabikora bakwihorera ukibwira ko mpamwe nawe, ariko nzaguhana. Haleluya. Imana izaguhana nutiha. Impamvu Imana yatuzanye hano kugira ngo twese tuzabone ubugingo buhoraho. Haleluya. Mana ndugurira amaso yanjye ku misozi, mbese gutabarwa kwanjye kwavahe? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nari maze nk'amezi cyangwa nari maze nk'umwaka cyangwa imyaka ibiri itatu mbabaye. Ati se wari ubabajwe n'iki? Nuko nta hantu ngira nsengera hanjye bwite. Haleluya, haleluya. Kandi narangiza nanjye nkirwanirira, avuga ariko wakora gutya na gutya, haraho twabona ahantu dusengera. Kuko njyewe ko Imana yantumye, ntabwo yantumye itorero, ahubwo yantumye kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo bihane bazabone ubugingo buhoraho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ariko haleluya. Ariko haleluya. Haleluya. Abamenye Imana haleluya. Abakunda gusenga haleluya. Imana iradukunda kandi dufiteho umugambi muremure. Narayibonye rero muri ino minsi. Nabonye Imana hari ikindi gihe nayibonye ariko ikomeye, ariko n'ubu narayibonye. Mpamvu nayibonye nuko icyo nayisabye yakimana. Amen, amen. Imana irangije iragenda iduha sare nziza. Reka bivuge none si yabikoze, sibikoze na. Haleluya. Iragenda iduha sare nziza nini. Hari na biro ntajya nakiriramo abantu nkabasengera. Tubingana ariko mu minsi iza tuzaba twarimutse. Haleluya. Hari Imana ibeshya, Yesu zirasohoza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ariko nananganya amaso nkareba kasi ariko Mana wangiriye neza. Umunsi umwe nagiye Nyamirambo ahantu keke bare hejuru. Gira umushumba waho ndamugana ariko wambabari ukama mu mwanya nanjye nkajya nkora. Hari Nyamirambo wambabari. Uwo munsi mperuka sinongeye gusubirayo. Ndambwira wambabariye, ndabona bikaze wampaye mu mwanya. Arawunyima njya Kacyiru. Ambwira ngo ntabwo byashoboka hano, ntabwo bishoboka. Ariko ndamwumva kuko yaratabawe cyane icyo gihe cye. Haleluya. Ariko ndashimira Imana ko yaduhaye sare. Mu minsi mike tuzahita ushobora kuzava hano, ntabwo ndamenya igihe, ariko tuzava hano twasenza ariko kuwa gatatu tumanuke dutambike twongere tumanuke tuhagere.
zamuke. Haleluya, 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 haleluya. Umuntu umwe yaramamagaye ntabwo atariko biriya bintu ubundi igihe bagomba kubibona, ariko nanze kugira ngo bigende gutya, numva ari wowe ugomba kubibamo. Haleluya, numva ari wowe ugomba ndavuga ntabwo ari wowe, ahubwo n'Imana ibikoze kugira ngo izina ryayo ryamamare. Haleluya. Muri ukuntu twarasenze bamwe bagasenga y'itatu, abandi bagasenga y'icyumweru. Haleluya, haleluya, haleluya. N'ibindi bizabikora, ariko ngo niba kwizera ko nayo Imana igiye kugutabara ko Imana igiye kugukaba, Imana igiye kugukuraho igisuzuguriro umaranye iminsi, utumaranye igisuzuguriro igihe kirekire. Ariko reka mbabwire, gusa ibintu bizakora kera hano hepfo. Amen, amen. Niyo mpamvu buri wa gatandatu uzajya nakira abantu, no kwakira babiri cyangwa batanu, nzajya najya mu gitondo saa yine maze nimugoroba, kuko Imana yanshubije. Nubwo Imana yanshubije, kuko muri mwana akomera Imana amashyi ko yakishije. Reka namwe ejo nimwe, namwe ejo nimwe. Amen, amen. Parikingi bazajya baparika, nujya unasoza uzajya umanuka hasi kuri mbuto urye. Jangan lupa lihat mas, dengan kita ni. Haleluya, haleluya. Ndashimira Imana ko Imana ikora ibitangaza. Mana nduburira amaso yawe, gutabarwa kwanjye kwava he? Natekereza umutima wawe wo gutabarwa kwava, tekereza umutima wawe wo gukira kwava, kugira ngo ukire indwara, kugira ngo ukurwaho igisuzuguriro, kugira ngo ukurwaho ubukene. Haleluya, kugira ngo uhabwe yanze Imana yakwemereye. Mbese gutabarwa kwawe kwaturuka he? Gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka kuva kera. Haleluya, kandi gutabarwa kwawe kuva kandi ntabwo izakundira ko ibirenge byawe biteka, ntabwo izakundira kujya gusabiriza. Mboneraho no kunenga abahanuzi cyangwa abavuga ubutumwa bagenda basabiriza. Simbyemera mu buzima bwawe, kuko kuva mbayeho, kuva jyewe nakijijwe 2 nuzura umwuka wera 2 2 ntangira gukorera Imana intuma, agenda nkavuga bakamuka cyangwa bakantera amabuye ku mwafu, kandi Imana igiye kikabaho. Ariko twakwizeye ko Imana itabara, twakwizeye ko Imana igaburira abantu utasabye. Haleluya, haleluya. Jewe ngo wibuke inyuma kubera nakwirutse inyuma y'Imana, ko Imana niyo igaburira, ko Imana niyo inyamika, ko Imana niyo inkorera byose. Yesu ashimwe. Ahanuzi banyamasengesho bavuga ubutumwa ntabwo byemera, simbikunda. Uwariwe wese waba abikora usengera sinzamwemerera ko abikora. Twemera Imana itura muri twe. Natwe ese ubundi kujya gushaka umuntu wamuntu azagushaka ate? Zashaka Imana, Imana izanira abantu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ziko se dusenga nani abantu mfitiye nimero ni nka 3 cyangwa 5 kubera zikinga zigira. Haleluya. Abantu nsura ni bangaye, hagira umwe iki kiganza nasuye mumanike nta kibazo. Ni 3 bonye maze kugerera mu rugo akoroza, ariko nagiye aho naraje ahageze, ariko narahageze ndahazi. Haleluya, haleluya. Kubera abo bikuru zagusura nabigennye, mvuga ni ngiye gusura umuntu uyu n'uyu bitewe n'impamvu zineze, ariko simfa no gufata nimero z'abantu bitewe n'impamvu zanjye bwite. Haleluya, haleluya. Imana ikunda umuntu
wiyubaha utiyubashye uhura n'ibibazo bikomeye. Niyo mpamvu tugomba kwiyubaha, abakozi b'Imana tugomba kwiyubaha. Rebesha amaso abakozi b'Imana tukwiye kugira gute? Ubone kwiyubaha ni ingenzi. Ubu ngubu ubwo noneho nasizemo pause hamwe njya gusengera mu rugo iwe. Bajya basanga mu biro hariya, ushaka asange hariya musengere. Ntabwo nzongera kwirirwa nirukanka kubera impamvu zanjye bwite. Haleluya, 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 haleluya. Ninzi wawe uzaba icyaha, nintakimwa uzarakara. Sibyo? Ninzi wawe nshobora kuzagucumuza ugasanga muzi icyaha imbere y'Imana, ariko nusanga hondi bisawa. Bitavuze ko ntazabasura, bamwe muri mwe zabasura, uzambwira nzabasura, ariko ningenzi nzagendana na timu yanjye ngendana nayo. Haleluya, haleluya. Ibivuze ko tudasurana, hariho igihe kizagera tukajya dusura buri wese mu rugo iwe. Haleluya. Tukikorera ingoma na sente tukaza tukagusura. Ababikunda bagire gutya rero, tukikorera ingoma na sente, tuzaba dufite ingoma mu minsi izaza. Drum tukaba tuzifite, dufite buri kimwe cyose, tugahaguruka tukagenda tukajya kuvuga ubutumwa. Ubundi abakera niko babigenzaga, nanjye nibyo nshaka kuzakora. Haleluya, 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 haleluya. Nduhurira amaso yanjye ku misozi, mbese gutabarwa kwanjye kwava he? Haleluya. Imana wicaye imbere niyo izagutabara, Imana wicaye imbere niyo izakurengera, Imana wicaye imbere niyo izakuzamura, Imana wicaye imbere niyo izaguha icyubahiro. Amen. Babwiye nabi ko mundakariye, baye ko mutarakaye wamusetse, kuko yisakeye Imana n'Imana iranezera. Haleluya, haleluya, haleluya. Nizakundira ko ibirenge byanjye bite gusa, ikurinda nizahunikira, ihorere maso, ireba icyaguhungabanya bikivanye mu nzira. Biragusaba kugira ubwenge no kwera imbuto zikwiriye bihari. Ese reka bavuga aka kanya nibyo tumaze gukubitira Imana umudiho, tuyikubitirana n'amashyi ndetse na penda. Turabikoze, turanabyinnye, n'Imana irishimye pe. Ariko hari utanezerewe, ati se ni uwuhe? Ni umuntu wakuye mu cyaha cy'ubusambanyi, ni umuntu wakuyemo inda, ni umuntu wabeshye. Erega buriya reka mbabwire, ushaka yewe nabikoze kera, cya kintu wakoze kera ntucyature imbere y'Imana kikomezaho mpaka, ukazarinda umukecuru ugakubitana n'umuntu ukakubwira ati ariko warasambanye. Abyo nakoze kandi wibagiwe ko wigeze ugikora uri muto. Amina, amina, amina. Urabizi kugira inzika mu mutima wawe n'umuntu wamwica bibaye ngombwa. Kanaka angirira nabi, kamusabira ikintu kibi wamwica yabaho. Siko bimeze. Ndashaka ko twihana ako kanya, icyo kintu cyatuza. Ndashaka ko twihana. Haleluya, haleluya. Mbese nta muntu watukanye ngo ahaguruke yihane. Hari nta n'umuntu ndi butunge urutoki. Niyo mpamvu nkunda gukora gutya kugira ngo tuhaguruke twihane. Ikiri mu mutima wawe kikugoye, waturi umutima ugira umutima babarira ubusabane. Ariko biravuga ngo twaturirane ibyaha kugira ngo imitima yacu ikire. Iyo watuye ukavuga uti Imana ibabarira n'abasambane, Imana iravuga ati mwana wanjye nkunda, narangiza nkakwishimira. Imana yanga icyaha ariko igakunda umunyabyaha. Ese ni waba urimo uhaguruke tugusengera Imana? Urabizi ko ugira umujinya w'umurandura nzuzi, urabizi ko utera imbuto iwawe mu rugo, urabizi ko utagira isuku. Reka nacyo ni icyaha imbere y'Imana, wari ubizi? Niba wicayeho hano hagati, haguruka tugusengera Imana. Urabizi ko urabizi ko uri ibyaha,
urizi ko wivumbura haguruka tugusengere twubike amaso yacu tugendereye bahaguruke tubakire baratwibwira mu minota 5 turaba turangije byose. Sashimwe. Amen. Nabibwiye kare nitwariba ku mutima wigiye muri nibyi ibindi yeka duhanwe. Komera Imana amashyi menshi. Ariko dukomere Imana amashyi. Haleluya. Tamuto Pentecost. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Amazina yanjye nikabata muri Zamari Chantal. Nsengera Kacyiru nifuje guterana namwe ibindi Imana imuhamugisha. Komera Imana amashyi menshi. Tamuto Pentecost. Haleluya. Imana irangiye iguhaye ibyangombwa. Narimbira igihe gito inama tukumbuka kufika mbele kandi ugiye kumenyekana sana hata pesa Mungu anakupa nawe ugiye kubona amafaranga ikibazo gikoma Imana ikemwe ariko hari na procedure urimo Imana ishyize ku murongo kugira ngo ibyo buri cyangombwa cyose ukeneye kiboneke. Nubwo ngo procedure Imana urimo Imana buri kimwe cyose ukeneye Imana iragikemura kandi Imana igukijije amara kandi Imana igukuyeho isereri tabatapendeka elema n'intiko zawe Imana irazivuye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ikurinze kubeshya tututakoze ugafungwa. Imana igukuyeho akarengane kandi n'ibyo mu mutima utakwemerera kujya ahantu kubireka. Eka ni wamagarwa ariko uhamagarwa n'inshuti yawe ariko utuba ukisanga muri gereza n'inshuti yawe kandi muri wowe habamo do cyangwa habamo impamvu nujya wumva Imana ikuga cyangwa umutima wo kwemeza kutagenda ahantu kubireka ntabwo Imana ishaka. Imana irashaka ugende igiye kugukorera siripurize y'Imana y'abana b'abantu ariko Imana ikemura ikibazo cy'impyiko y'ibumoso. Imana iraguhumanira kandi Imana itinze kurya uburozi bw'ibiryo kandi ubwo Imana ishaka kurya aho ubonye hose wowe ugibye wifurije kandi uzabyibuha cyane kuturenza tamama Imana irambwiye irinde kurya mu rugo wese urya mu rugo cyangwa ujye ikindi Imana igucirira umutwe w'uruhande rumwe dukomeze komera Imana amashyi. Imana iranabwenge gukuyeho abagome cyangwa abantu babi bajya bakuvuga amagambo mabi atari meza. Imana igukuyeho urubwa wa mugabo we. Imana ibwiye uri wowe uri muri telefone ushaka kuyiretse Imana irambwenge irakutabaye uyu mwaka turimo Imana iragutabaye Imana irakurengeye wavuga kandi akamubwira reka n'ikimenyetso Imana igitanga kikaba uzakibona dukomeze kandi Imana ikohereye umujinya n'uburakari urarakariye cyose Imana ikwezi Imana ikohereye n'agahinda ko mu mutima n'ubwoba bw'ibihe Imana igiye kukurengereza uzambara kurenza uko wambaye ishati y'umweru uzazambara rimwe uzambara bebe ariko uzirikaho n'igitsina gore n'uturindi igitsina gore uzawe Imana ntabwo ishaka ugendere mu bagore Imana ashaka wiyubahe wirinde igitsina gore niba n'indi igitsina gore uzagera kure kuko ugiye guhura n'icyo kigeragezo mpamvu bikubwiye nuko mbonye uhura n'icyo kigeragezo uhuye n'icyo kigeragezo kandi kirakomeye kugira ngo ni gatoya ngo nzabatsinda baratsinda ntabwo babatsinda batanze si wowe wabazanye ariko nufata amasengesho ugasenga ukirinda igitsina gore uzagera kure uzakomera
Haleluya. Amen. Ako kantu kamfungiye gatoya nkamera wicaye nkamera